ザボリン社。Wowe mami no
Bwana sifiwe. Duhereze Imana icyubahiro. Niwe ngabo yacu idukingira. Imana ishimwe. Kristo, iwe wari cyo, kandi yaragutse.
Yeah.
Hallelujah. Yeah.
Mana yacu manigira neza nyirubushobozi bwinshi nyaguhora ku ngoma urera urakomeye izi ni za ndogobe zari ziri mu kiraro mu itorero rya rubona muri paruwase ya rubona washimye kugenderaho nguze mu murwa haleluya kandi ukimara kutuzitura twemeye dutege imigongo ko wavuze ngo urashaka gusura umurwa twahageze rero Yesu umurimo wacu wari wo kukuzana nawe ngwino ukore ibyo ushaka ngwino ukore ibyo ushima ngwino wiheshe icyubahiro reka ubwiza bwawe kuzura ahantu reka abamarayika bururukira ahantu reka mwami uburanga bwawe bubonwe na buri muntu wese reka buri muntu abone imbabazi zawe yumve kugira neza kwawe reka ineza yawe igire imbere ya buri muntu ubuntu bwawe budukomeze uturinde ngwino mu madirishya uhahagarare imiryango ngwino yugarire maze ijambo ryawe rivugwe aha hantu abarwayi bakire ibirema bihaguruke impunzi zihumuke abantu bumve ubutumwa bwiza ubuntu bwawe ukomeze ube muri twebwe mu izina ryawe Kristo Yesu amina. Yeah.
Yeah.